Dear me, nshuti njyewe, wowe utantenguha ngo mpunge mfite impungenge, wowe unyibutsa ubwigenge ukamfasha ubugenge, wowe umfasha urugendo no ku rugerero ntugerure, mutima nama ngisha inama no mu mpaka ntumpa urutoto, wowe umpakanye utirata ubukaka ahubwo ari umurava ngo nkunde nseruka n'ubwema nshimangira ingiro yawe, ndagukunda n'impamo yose kabeho nshuti njyewe. Nibutse ya minsi yatsikamije amatsiko ngo ejo ukunde uzabona umutsima mu mutima udatuje ngo ejo bizakunde, ya majoro waraye uraranye intekerezo utajonjora ngo ejo utazajorwa, ntujururaho ntakumva kuko no mu mvuba wumva burya ari twembi, imba mutima zanjye nta mahamba zimpamiriza kuhambaye. Yego nibyo hari ibi na biriya, ubushize washize isoni uvuga iby'isoni untera isoni, nitwa umushizi w'isoni nshinze inandi y'urukoza soni, umutima wanjye uricuza numva nteye isoni no mu gusohoka mu nzu nkumva ari imvaho, ariko wowe nshuti njyewe ntiwamvuyeho, izamvaho zanyanditseho bino basizoye ngo nkwiriye imva ntiwamviriye, waranguroye ntiwancuka ngo nice ncike izince, waranyicaje uncisha make uncengeza ihumura unyibutsa kwikunda, nshuti njyewe uri ishema ryanjye, twa tujoro wabyutse ngo nubyiruke uzabyubahirwe nta n'imvano ubona, ugakataza ntawe uhutaje n'uguhutaje ukamwitaza ngo atazakwitwaza, ukabira iby'uyu uri uw'ubu n'iby'ubu utabitanga ukabikora byombi unabizi ko batabyumva. Dear me, umvirize ndakubarire ndagukunda urabizi, no mu gihe cy'ibiza sinzagusiga ngo nkize ibindi, no mu bandi sinzagusebya ngo nkunde nisange mu misango yabo, nzarinda intego zawe intambwe n'ingiro mbitwara umujyi uboneye n'impamo yose, ariko nawe hari ibyo ngutumye utuze ubyumve, dore aho tuvuye turahazi gusa ahazaza ho hazana ibyaho ibyemezo byacu bigahitamo ibyabyo, ku isi hariho byinshi ngo iyo tubishatse dufataho duke cyangwa twinshi, benshi ku bwinshi bashishikariye byinshi, byinshi muri byo bikaba nta n'umushinga byanashinga ngo bibe akayatarantu yahembwe kuruta nyinshi. Diyami, ngusabye gushishoza udashishikajwe n'ubusambo, uzisange mu misango usibe gusahura ngo wisige isura idasanzwe ngo ukunde utunge ibidasanzwe, gutunga ntako bisabira gatunga, uzaterane utarame gusa utahane ibitekerezo by'ejo, uzirinde gusamara ngo usige byose usanganywe ngo utahe umutwe wawe ari nk'inzu idatuwe, uzavuge byinshi wumve byinshi cyane, uzahure na benshi uhuze n'intoranwa, singusabye kuzatungana oya, kuko ngo no mu ntungane habamo intajorwa no mu bihangange hakaba inkwakuzi, uzagera igihe wumva utiyumva nawe ubwenge bwawe ubura uburuzi, bazakujora bakwita inzangahe n'inzoga ubwazo zikwange nawe ubwawe wiyange, gusa bizagufata niwifata nk'utuye mu karere gadatuye Satani, ntuzigere ugenekereza ngo wigire Gabriyeli marayika wako ukiri mu isi, uzakosa uzavuga uziga ngo uzigamiye inzigo, ntuzigura ngo wasamiye inzira, uzakora iki na kiriya bahitemo kiriya n'iki, nukora kiriya n'iki bahitemo iki na kiriya, umva nkubwire uzikunda ukunda abandi, wirinde gukunda abandi ngo wikunde, uzakora ibituma wiyubaha icyubahiro uhabwa kingana n'icyo wiha, uzasigeho gukandamiza burya ibigiye nibyo biza, uzasukure roho yawe utererene umutima mutindo, butinda inamaganya kuganisha mu gitanda, none nubwo uzirinde kugaranwa mu bubyo tuzagabana. Dear me, bisa n'akandiko ariko burya n'ikiganiro cya twembe, mbona hazaza nkabona haraka, gusa niwa kudafite ibitoro bitomo bizatumuka hatarafatwa upfubana umwete wari zahabu ihenze, uzagira intego wirinde inzego, uziyungura ubwenge aho kwigira ingenge, uzasoma inzandiko inzoga gakeya nubishaka wandike izawe uzamure benshi, uzace bugufi usibe ubugingo uzunguka ubugingo, uzararana ingamba uzindukana ingendo, ubuzima ni urugendo rw'inzitane udafite ikarita wakwisanga mu ikarita uyita shatu. Tiyami, niwiheba ubona byanze uzafate konje ukonjeshe umutwe wawe, uzirinde kwibera umutwaro uzibera umutwaro utwara n'ihame ryagenwe nawe, niwumva amarira yaje uziyongeze n'andi, burya amatemba abuzi n'igisukuzo cy'urwo ruhanga ruhangayitse, ntuzahangayike ngo wite ikigwara umunsi azaba ari yaganje, uzayareke asohoke nashirushe imangira ubudasubira, uzababarire bwangu nta bugugugundira imbabazi kuri we ku bandi n'umutima, ntuzatume isi iguha isura idasukuye ngo uyambare utengamare, uzahise isura wahisemo abagusanze basanga umusanzu wawe uganje, uzagandukire umuganda w'ubukungu mu gace utuye utoranye ibyo wumva uvangure ibyo uvuga iby'inenge zawe wisanganye, uzabisangize abandi nk'umwihariko wawe, ese ubundi babwiwe n'iki ko ibyo bita inenge atari bwo buranga? Ntizakujore ngo uwijore, uzibuke icyo wihariye uharanire kugiha abagikwiye. Dear me, kubaho ni ukubana, uzabane na bose gusa usigaye aho batabishaka, uzisiguse neza uhumurire inzira, gusa nugira aho batabasha nk'ibyo ntuzabitaza, uzabasekere bahumurirwe n'uwo mubavu bacumira umunsi. Dear me,
nubona wa mama yawe wabaye ikimenya bose uzasubira inyuma uzamura bagusukumye ahaterera ntuzaterera nabo watakambiye imbabura yanze kwaka kanaka wagutije ikibiri tuzamwereke ko hariho guys abo wungutse ni ingenzi gusaba mwamanye ni igihango hari kuza uburyo nibutse ko ndi wowe nshisha numva nkashinjagira bugagari nkubi aba bose babagabo we ngo bumve icyanga cyo kuba wowe ishema untera iyo uri mutwenga no mu mitwaro rirenze iryuzi ubwo uzi uburyo utwika noneho uburyo ubyoroshya byose ukababarira n'abatabizi nibyo binyemeza kurenza uburyo se ukunda wowe nawe nabo utarobanuye diyame ukwiye umuringa n'ibirombo ukwiye inyanja n'ubutaka ukwiye ikamba n'ingoma ngaho tuzugumye umurava uzabibona Thank you.